Yeah, can you see my screen? Yes, Urabona screen yanjye? ndayibona neza cyane. Okay, murakoze cyane. James urakoze. Nkuko James yabivuze nitwa Rose Mugeni Sizi. Ndi uwo nguwo mubona kuri screen. Ndi umuntu usanzwe ariko wagerageje kwiga uko abandi bose bize. Ugerageza gukora amafaranga yifuza gukorera ariko atageze ku ntego ye iyo yifuza kugeraho. So rero mfite masters muri business administration, mfite na degree muri biology and chemistry with education. Nagendeye kuri ibintu muri bone hasi, change your thinking, change your actions and change your life. Natekereje cyane kuhindura imitekerereze yanjye. Nari mfite imitekerereze yo gutegereza gusa salary y'ukwezi kurangiye nkabona amafaranga. Nenjoyinga ubuzima imyaka 15. Ariko bigeze aho ngaho numva maze gusoma, maze kumva n'abandi, numva guhindura ibitekerezo byangeza kure aho nifuza kugira. Numva no guhindura ibikorwa byangeza kure, bigatuma mpindura n'ubuzima bwanjye n'ubw'abanjye. Nuwo rero jewe aho ngaho twari turi Dallas, nari ngiye kureba ibyo bavuga muri Forever n'ukuri. Se kuko nibyo uyu nguyu ari muri team ya administration ya Forever leaders, one senior leaders. Navuganye nawe, ngira na foto nawe, ngerageza gushakisha ibintu nifuza kumenya kugira ngo mbashe gukora iyi business neza. Turaza kubibona hasi. Tugenda team yongeye, tugenda na Dr. Eugene, tugenda na Papa Karinganire. Uri hagati yanjye na Karinganire yitwa Jean Baptiste, niwe wari ushinzwe Africa. Tugendana na n'uwitwa uyu mama yitwa Denise, simba nibeshe neza. Hanyuma uwo nguwo n'umuhungu we, hanyuma dufite n'undi wari uhagarariye East Africa, ari uwo nguwo wambaye ishati y'igitenge. So rero ndashaka kumva ikibazo ufite kikuraje inshinga ni ikihe. Banza ufate umwanya utekereze, wumve se ikibazo mfite kindaje inshinga ni ikihe. Ese ni ubuzima? Ese ni famille yawe? Ese ni minervale y'abana bawe? Ese ni ukwivuza? Ese ni ukugira amafaranga menshi wifuza? Ese ni ukugira umudendezo mu buryo economique? Ese no gutembera? Ese no guhindura ubuzima? Ese wibaza ibibazo byinshi tugiye kugenda hano. Iriya kuki yawe ya buri munsi wibaza kuki. Nimba ukora akazi wibaza buri munsi kuki natera imbere, kuki nanzo mfite, kuki nagera hariya hantu, kuki. Iriya kuki yawe ikomeze izamuke, ndazagufasha kugira ngo turebe ukuntu twahindura ibitekerezo. Abantu benshi amatara yabo abareba hasi, nubwo buzima. Abantu benshi bari muri salaire, abantu benshi bategereza amafaranga aza mu kwezi, abantu bose bafite ubuzima muri uniform. Ariko wowe wahindura itara yawe kareba aho ushaka kureba bitewe n'intego yawe. Wavuga uti ndahindura jewe, nimba abandi bose bareba hasi bakareba salaire fin du mois, jewe ndareba ibindi bintu birenze salaire mfite nkuko nanjye nari imeze. Ukibaza mbere yawe hari umwobo, harimo ibibazo byinshi mbere yawe. Kugera hariya hakurya birakugoye, uri muribaza hariya hakurya ndahagera gute? Ni gute nanjye nagira amafaranga nifuza? Ni gute nanjye nagera ku ntego yanjye mu myaka 5, mu myaka 10 se, yewe mu mwaka umwe, yewe mu mezi 6, bitewe n'ikintu wowe umutima wawe kuraje inshinga. Urareba ugasanga mbere yawe harimo umwobo, si ufite ukuntu uri wasimbuke. Ariko no munsi ngiye kukubwira ukuntu uri wasimbuke. Ndagerageza. Banza kwanza wandike ibibazo ufite, ubyandike ibyo ukeneye kugera, ibyo wifuza kugeraho. Cyambere ushobora kuba ari ubuzima, kugira ubuzima bwiza, la bonne santé,
health, good health. Cya kabiri ushobora kuba ukeneye gutembera, kugira loisir, gutunga imodoka, gutunga amazu menshi, kugira ubuzima mbese bw'umudendezo, abona abana babakura neza ntacyo bifuza ngo bakibure. Cya kabiri ukagira umudendezo mu mutungo wawe, icyo ushaka cyose ukakibona kubera ko hari amafaranga ufite. Cya gatatu ni ukugira ukora wowe wenyine ukaba independent, ukavuga uti jyewe ndakorera mu rugo uno munsi, cyangwa uno munsi ndakorera kuri office, cyangwa umunsi ndakorera Tanzania, ndakorera Uganda, ndakorera muri vacances, bitewe n'ukuntu wowe ubwawe wabisetinze. Ese urashaka kugera ku ntsinzi? Murimo muranyumva? Hello? Yego, turakumva neza. Yeah. So rero ibyo bintu byose umaze gushira ku murongo, umaze kubitekereza, wazi kubyandika, byandike nk'uko nguko. Uvuga uti gihe uno munsi ndifuza kugera kubona amafaranga, nifuza umudendezo mu bukungu, kugira business yanjye kandi iteye imbere, gutera imbere ku buryo buri personnel, gufasha abandi, guhura n'abandi abantu bashasha, kuzagira pension nziza, no kuzarangiza ufite uri inyangamugayo, no kugira ubuzima bwiza. Rero uno munsi muzaniye inkuru nziza pe. Ongera uvuge ngo inkuru nziza mu mutima wawe, uvuge ngo inkuru nziza. Forever Living Company, it's a good news. Ndashaka kubwira ngo ni good news today. Wowe waje uno munsi wa joininze hano uri bunezerwe rwose. Nasanze kutungwa na salary gusa bitahagije kuko ni byinshi. Najyangera le 15 hagati y'ukwezi, amafaranga yose nahembwe yewe nahembwaga miliyoni mfite needs. Buriya iyo uzamu nimba wahembwaga 100,000 ku kwezi, uzashira abana bawe kuri Remera A. Ni uhembwa 500,000 ubashire kuri Remera Academy. Nuhembwa miliyoni ubashire kuri Saint Joseph. Nuhembwa miliyoni 2 ubashire La Colombe. Nuhembwa 3 ubashire mu mutungo wawe. Rero kugira ngo ukorana Forever tugira form. Iyi form ni n'umuntu ushaka gukorana Forever, ukaba distributor, ukaba umucuruzi wa Forever. Uwagutumiye aza kwereka iyi form kugira ngo amaze amakuru yose kuri Forever. Hanyuma maze kwiyandikisha, maze gufata iyo form, uvuga uti gena nshaka gukora ubucuruzi, tuguha icyo bita ID. Tumaze kuba ID ukaza rero kurangura. Hari amafaranga urangura nayo ya mbere ahwanye na nicyo twita CC. Ndaza kubikora cyo twita CC nyuma, cash credit. Hama wamara kurangura rero uwagutumiye arakubwira ko uri burangure bitewe n'ibyo wowe wumva ushaka na client ufite, ni wowe wumva wowe wakonsoma uwo munsi. Yitwa A Touch of Forever. Ya mbere ni tuya slogan ivuga ngo use and share, utilize, partage, koresha maze usangiza abandi. Forever rero ikoresha system itwa network marketing. Ngiye kukubwira uno munsi network marketing ni iki. Ni uburyo bwo kumenyekanisha no gucuruza ibicuruzwa by'ikigo runaka ariyo bya Forever dukoresha uno munsi, binyuze mu buhererekane rw'abantu. Ufite abantu runaka, ufite chaîne y'abantu runaka muziranye, kugira ngo rero ukore network marketing ugenda umenyekanisha ibyo bicuruzwa byawe bitewe n'abantu ufite, chaîne y'abantu ufite mu bisanzwe. Yatangiye muri 1920, ariko neza official itangira muri 1938. Ni kuvuga ngo uno munsi imaze imyaka 42 nimba nibeshe iriho mu isi yose. So ni ikigo gifite
gifite inararibonye mu buryo bwose kandi kizwi ho ubunyangamugayo. Noneho network marketing ukuntu ikora kera cyangwa mu buzima abandi basanzwe mu buzima busanzwe business isanzwe ujya kurangura ahantu reka mvuge nka Bralirwa. Kurangura kuri Bralirwa ari umuntu ngiye numva kenshi bavuga yitwa Furaha. Urangura kuri Bralirwa ariwe Furaha kazana gashira umuntu Gisimenti agahera umuntu uri Gicukiro agahereza umuntu uri Gatenga agahera umuntu muri boutique ahantu muri boutique bakazacuruza ku mu consommateur wa nyuma a last consumer. Uwo mu consommateur uko ari buguri igicuruzwa siko Furaha kiguze kuri Bralirwa. Ni eletse ko nka Fanta. Nimba Fanta yayiguze 500 francs kuri Bralirwa, uriya mu consommateur wa nyuma azegura igihumbi. Ashobora kuba yangura kuri 300 francs kuri Bralirwa. Ariko yongeraho amafaranga ye, yawandi Gisimenti kongeraho 100, wandi gatangongeraho 100 kugira ngo nabo bagende babonamo inyungu kuko nabakorera ubusa. So rero ubu ngubu Forever icyo yakoze yakuyemo wa Gisimenti, ikuramo wa Kicukiro, ikuramo wa Gatenga, zikorana na consumer wenyine direct. Ariko yavuga uti consumer kuza gufata ibicuruza aho turi bizamugora. Reka shake undi mu distributor gusa uri hagati yanjye n'umukonsomateri wa nyuma, ariwe distributor, ariwe umucuruzi ujya kurangura kuri company ya Forever akabishikiriza wa mukonsomateri. Bivuga ngo ya mafaranga yose yari hagati hariya wawundi nakubwiye Gisimenti wa Kicukiro wa Gatenga bose bavuyeho. Hasigaye gusa umuntu ufata product kuri company ariwe mu distributor akaza agahereza last consumer. Uwo nguwo amafaranga ntago aba ari menshi, ntanugo bongera amafaranga kuko mu isi yose detail iba ari imwe gusa. Uwemeje kuza kurangura niwe wenyine ubona discount. Turaza kubibona hasi. Agiye kurangura kuri company, umuguzi aramuguriye undi nararanguye kuri company. Hanyuma company kugira ngo imushimire kubera ko wa undi yamuguriye iramuhemba, iramuha amafaranga icyo bita bonus. Hanyuma rero ikindi icyo ni igihe ucuruje direct ku muntu umwe wacu wagiye gucuruza retail. Ariko kavuga uti noneho reka to building a team, tukore itsinda. Ukora itsinda rero ni igihe ushatse abandi bacuruzi bagenzi bawe kugira ngo mwishire hamwe maze mucuruze ibicuruzwa bya Forever kugira ngo aba bacuruzi bose mwese mwiteze imbere mugere ku ntego yanyu. Mwese mugiye kurangura kuri company, mwese bararangura kuri company, bose bararangura. Wababwiye inkuru none bose bagiye kurangura. Umaze kubabwira inkuru bamaze kurangura iyo Forever ikora iki iraguhemba. N'abandi batanye inkuru nawe igenda ibahe bonuses. Hanyuma wowe nyirabayazana, wowe wazanye inkuru, yakora bita nyirabayazana, wowe wazanye inkuru Forever buguhembe kugira ngo wagize neza kuzana abandi bacuruzi bagenzi bawe, wagize neza guteza abandi imbere kubageza ku ndoto zabo. Rero tugiye ku cyo bita marketing plan. Ndimo ndihuta kugira ngo tugene vuba ko amasaha yacu yagiye. Hari byinshi nagenzi mu kugira ngo dufatanye mwumve wagutumiye arakubwira details neza. Iyi marketing plan nabishize mu buryo bubiri. Are you hearing me? Turi kumwe? Yego, turakumva neza. Nayishize mu buryo bubiri marketing plan. Kugira ngo tugure marketing plan muri Forever aricyo bita case credit, ariyo CCs. Hakaba niyo bita Forever Living Product Team Marketing Plan. Tugere kureba ibingibi ni ibiki, ese bidufasha iki muri business ya Forever. Case credit ni agaciro k'ibicuruzwa mu mafaranga.
mu yandi magambo ushobora kubura amafaranga ya forever. Ni ukuvuga ngo uramutse ugiye i Burayi, ugiye muri Amerika, ugiye muri Aziya, iyo uvuze case credit bumva iyo mvugo kuko ni imvugo yumvikana mu isi ya forever yose. Cya kabiri ni nka currency, nuko wavuga amadolari, wavuga amayero, amashiringi, amanyarwanda, iyo ni imvugo ya amafaranga ya forever. Ariko ni amafaranga, ni agaciro k'ibicuruzwa mu mafaranga, muri cash. Iyo niyo case credit. Iyo bidufashe hasi kureba ukuntu tugera muri marketing plan yacu. Marketing plan sasa. Marketing plan tutangira kwanza nicyo bita, iyo umaze kutangira na ya form, wamaze kwiyandikisha, tuguhaye icyo bita ID, ariyo nimero yawe ya forever. Umaze kurangura kuri amafaranga turi bukubwire, maze kuranguraho icyo bita CC ebyiri. CC nakubwiye ko ari valeur ya produit mu mafaranga cyangwa agaciro k'ibicuruzwa mu mafaranga. Iyo umaze kugeza CC ebyiri witwa assistant supervisor, ariko utarazigeraho kiri hasi witwa NAVAS. Ariko ubu ngubu polisi igenda ihinduka, ni preferred customer, tuza kubibona hanyuma ko tugenda duhindura policy ya forever. Iyi level ya mbere rero ni igihe umaze kurangura ibicuruzwa bingana na CC ebyiri. Bivuga ngo ni ibicuruzwa bifite agaciro k'amasese abiri, niyo witwa assistant supervisor. Tukagira rero icyo bita supervisor. Supervisor ni igihe wowe umaze kurema itsinda, nabaye itsinda hejuru, umaze kurema itsinda cyangwa team. Mwese hamwe mwishize hamwe mugakora icyo bita amasese 24 mu mafaranga bingana n'amasese 23 supervisor. Ni kuvuga ngo ntabwo ari igihe wowe na nitsinda bamaze kwiremera, bamaze gukora, mukoze amasese 75, witwa assistant manager. Aho ngaho mushize hamwe, murakoze, mwese mufite intego, mwese mufite imbaraga, mufite indoto aho mushaka kugeraho mwese. Iyo mushize imbaraga hamwe, wowe na team yawe, wagira aya masese 75, witwa cyo bita assistant manager. Iyo rero ugize amasese 120 witwa manager. Iyi manager rero nashaka kugira ngo nsubire gato inyuma. Mwagiye mubona aho nagiye shira 5%, 8%, 13%, 18%. Kuhera kuri level ya mbere nakweretse assistant supervisor kugeza kuri manager, twese forever duha 30%. Ariko bitewe na level ugezeho ikongeraho percentage runaka kugira ngo ugere kuri nini. Uvuga ngo 30% kuhoteranyaho 5% iri hano ubona 35%. Iyi 35% umaze kuyibona ujya kurangura ufite discount ya 35%. Iyo ni nayo nyungu yawe. Bivuga ngo nimba uzacuruza igicuruzo kuri 100% ariko wowe wakiguze kuri 30% discount, bivuga ngo produit waguze kuri 17 ibihumbi 17 ukacuruza 26 26000 francs, ufite inyungu ya 9000 quelque chose. Bivuga ngo plus ugenda uzamuka muri level, plus uzamura naho bakuhongeraho inyungu hejuru. Supervisor naba kibonye 5% hoya niya 30% ya hose kongeraho 8% bikaba 38%. We arangura ibicuruzwa kuri 38%. Assistant manager we arangura niya 30% kongeraho 13% bikaba 43%. Arangura kuri 43%. Manager kibamba kiri hano we ni 18%. Bivuga ngo kongera ya 30% sanzwe afite ya bose pour level twese level zose guhera kuri assistant supervisor kuza kuri manager, twese none wakubitaho 18% bikaba 48%.
nagiye nkwereka ukuntu hano ushobora kubona amafaranga guhera kuri level ya mbere kugeza hejuru. Ugiye uvuga uti yewe ndashaka gucuruza amasese 2 ku kwezi, assistant supervisor, ushobora kubona mu buryo butakugoye cyane uyacuruje ibihumbi 178 amafaranga 178,595 ku kwezi. Aya mafaranga wayabona ku kwezi. Kuba supervisor rero kuko umaze kugira itsinda, umaze kuba umuyobozi, aho ngaho uzamuka mu mafaranga ukavuga uti noneho na unyine nyine mfite itsinda, mfite abantu dukorana, ngiye kwiha amasaha mu cyumweru, amasaha 7 buri amasaha 10 nzayikora mu cyumweru. Muri amasaha ngiye gufata ndafata 3 kujya kuri 5 nkorana na team yanjye n'itsinda ryanjye. Muri aya mafaranga ushobora kubona mu buryo butakugoye rwose, wowe na team yawe mukoze neza. Buri muntu avuga uti ndakora amasese 4 byibuze, ushobora kubona amafaranga 240,000 francs ku kwezi. Ayo ni amafaranga make, the minimum you can earn per month. Ni amafaranga make rwose ushobora kubona ku kwezi. Assistant manager nawe nuko ukavuga uti ngiye guha amasaha 10 kujya amasaha 15 mu cyumweru, ariko mu team yanjye ndayo amasaha menshi kugira ngo amfashe tuzamuke twese hamwe. Amafaranga ushobora kubona atakuvunye kuri iyi level na amafaranga 640,000 francs ku kwezi. Aya mafaranga ntabwo ari amafaranga make, kuko ibago abantu urigenga, ujya ku kazi igihe ushakiye, ukora akazi aho ushakiye, ukora n'uburyo ushatsemo. Ntabwo ari gutonda ku kazi buri munsi ushizeho fingerprint, buri munsi watonzeho, buri munsi bimeze bite. Oya, hano kubona aya mafaranga utavunitse. Cya gatatu, kuba manager ukavuga ndakoresha amasaha de 10 à 15 heures mu cyumweru, ariko nanone ugashakisha amasaha wowe na team yawe. Aya mafaranga wabona ni 1,000,000 n'amafaranga 200,000 ku kwezi. Ibi nkubwira ni ibintu namaze ku experiencinga, ni ibintu ntabyiwe gusa, ariko nanjye ubwange narabibonye. Kuko level ngezeho no munsi ni ya manager, namaze kubona ko byose bishoboka. Plus ushiraho imbaraga, plus ubona icyo ushaka kugeraho. Ushaka kuvuga uti ngiye nashaka amafaranga runaka mu kwezi, ngiye kukwereka indi amafaranga ahandi hantu wayavana. Waremye itsinda ryawe, umaze kurema itsinda ryawe, nakubwiye ko uri manager ushobora kubona 1,200,000 ku kwezi hamwe n'itsinda ryawe bataraba manager. Noneho ushobora kuba waremye abandi ba manager. Hari generation zitandukanye. Generation ya mbere ni navuga ko rubyaro rwa mbere rwa manager maze kubyara. Nafashe example, jewe ndi manager, mbyaye witwa Monica nawe abaye manager. Nari mwifuriza nzamuhemberwaho 6%. Ibyo acuruza byose ukwezi nzamubona 6%. Monica nawe afite uwitwa Aime uri munsi ye, generation ya kabiri. Jewe uyu Aime nzamubonaho 3%. Hanyuma ya gatatu ariyo ya nyuma hano kuri Ntuza, Aime afite uwo yitwa Sonia nawe abaye manager, nzamubonaho 2%. Ibi na amafaranga yiyongereye ku ya mafaranga nabone hariya, na amafaranga yiyongereye. Bivuga ngo shobora kuaninga amafaranga generation ya mbere 1,440,000, generation ya kabiri 560,000, ya gatatu 320,000. Aya mafaranga yose iyongeye kuyandi na nifite hariya, the total amount I can earn shobora kubona mu kwezi ni 1,920,000. Donc 1,920,000 par month. Aya ni amafaranga iyo team yawe mwese mu byumva kimwe, mushize imbaraga hamwe, kandi mwese mufite indoto, mufite intego mwese. Ariko mu gihe mudafite intego ntabwo amafaranga muyageraho. Birasaba rero kumenya icyo ushaka, niki ushaka kugeraho, niki wifuza.
ni hahandi aya mafaranga nakubwiye generation ya 2023 ushobora kuyabona amafaranga utanavunitse utanahari bikiko utanahari wamaze kubaka system tumaze kuvuga hari ya ruguru system maze kuyubaka umaze kuyubaka yonyine iragenda yikora utanahari nambara nyinshi bishizeho wowe gusara kora yandi yawe makeya ariko the system your team yawe irimo irakora kandi kwikora ura earning amafaranga kuko hari icyo wubatse hari system wubatse yawe your business warayubatse ushira hari ubona amafaranga buri kwezi. Ibaze rero ko umeze gutya ufite mirongo 5 amafaranga wabona bivuga ngo urafata miliyoni imwe ubona ku kwezi na amafaranga wabona mu minsi ya mbere gose uravunika wubaka iyo system ariko uzageraho ngaho utakivunika ukomaze kubaka system yawe. Ariko ibaze rero ese kuri salaire hari igihe uzagera byikore, hari igihe uzagera ubona amafaranga utagiye ku kazi, hari igihe uzagera nibishoboka niyo abantu baguhaye konje. Jewe nakoze muri leta aho baguhaga konje bagaguha amafaranga ya konje ukagenda muri konje baguha salaire yindi ya konje, ariko mu zindi companies ntago bakibitanga. Ibyo byari byakeye na leta kwanza mungu by the way yarabikuyeho. Ubu ngubu nta kintu ushobora gukora, nta kintu amafaranga ushobora kubona utakoze. Ariko iyi system yacu yubatse neza wikoze neza uzageraho utuze ibyo wubatse imyaka myinshi uvunitse cyangwa igihe kikishi uvunitse byonyine byikore. So ndakushishikariza kugira ngo uze gukora iyi business. Niki dukora rero muri iyi business? Tukora ibintu bine by'ingenzi. Urakoresha product kugira ngo ubwire abantu product ugire ibintu ukora nuko nawe bwawe banze kubikonsoma. Use and share. Use the product. Cya kabiri, share the product. Ntabwo uzavuga inkuru utazi, unavuga inkuru amaze kumenya. Nimba narakoresheje aloe vera gel ikamfasha ikangirira neza, nzayivuga neza kuko na confidence kuko hari icyo yankoreye nange ngira abandi. Hanyuma gatatu, wubaka insinda. Iyo business umaze kubona, iyo kubanza kubona buryo y'amafaranga bibwira abandi nabo bave muri byo barimo nabo baze mukorane business. Build a team. Cyakane ni ukukwigisha ya team yawe kugira ngo bagire umurongo nk'uwo nawe ufite. Tugira kibita umuco wo gukora forces ku kwezi. Izi forces kugira ubone amafaranga meza aryoshye atanye kuryohera makeya nuko byibuza ugira umuco wa forces. Izo forces uzitoza team yawe. Turi kumwe? Hello? Turi kumwe? Yes, champion. Turakumva neza. Okay. Iyo toje team yawe muco wa forces gukora amasese 4 ku kwezi, icyambere team yawe uraneze kuko ibona amafaranga, ibona itakoreye ubusa. Uko buriya nta kibi nko gukora ikintu utabonamo inyungu. Ibyo bintu biragatsindwa. Ariko iyo ubonye inyungu, iyo umaze kukwigisha team yawe, umaze kwitoza muco wa forces, ariko nawe uzikora. Uko ubuyoda zikora naguza bigira abandi. Amavuta atemba ava ku mutwe, ava ku buyobozi atemba hasi. So rero hano umaze kubatoza CCs ba earning amafaranga bashaka ku kwezi uko arabafaranga twese tucuruzaho, ara amafaranga turangura. Ariko kurangura ni byatandukanye kuko buri muntu arangura suivant aho ageze kuri level. Reka nihute. Creating a 4cc volume wowe mu kwezi. Nkunda cyane kubwira abo dukorana, nimba ufite amafaranga buriya ukagura 4cc ukavuga uti ngiye kugura 4cc mu kwezi, nyine kuzicuruza mu kwezi ukashaka amafaranga ariho mutaye ko nibivuga kagura cc ukazishyira ukavuga ngiye kuzicuruza ukwezi kuzakurangira nange nabirangiza. Kuko iyo ubibonye mbere yawe uracuruza ushakisha abantu, ubwira abantu inkuru nziza yagukije, ubwira abantu ubutumwa bwiza bwa forever ko nabivuga, ubutumwa bwiza bwa amafaranga, aho ubuzima bwiza bakuhindura ubuzima uravuga kuko uba ufite stock ya 4cc igomba kurangira mu kwezi, igomba kurangira. Ugashakisha n'abakiriya bahoraho.
ukoresheje product ukashaka abakiriya beza bahoraho ukashaka ubumenyi kuri product kugira ngo ubashe kubwira abantu ibintu nawe ubwaho uzi wahagazeho hanyuma ukakishimira ibyo ukora ukagira umunezero ku byo ukora ukumva urahari kabisa ukumva urahari hanyuma ugakorana no kwamamaza ibicuruzwa buriya ikintu cyakunyuze urakivuga nyabona abagore benshi iyo wagiye muri salon usukuza neza bakaba gusuka neza inkuru pe urayivuga kwa naka bimeze neza kabisa kandi umuco wo gukora sisi imwe kuri ebyiri ku kwezi wowe personal apana as a team personal zawe wakoresheje unacuruje hanyuma ukarekrutinga n'abantu izi ni product zitandukanye tujya tugira za personal use ukavuga uti giye wenda koresha aloe vera gel mavuta umenye ngo muri toilette yawe harimo isabuni harimo mavuta harimo dentifrice harimo bright ukoresha harimo deodorant nawe ubwawe ubanze ube product uhinduke product ntabwo uzavuga ibintu udafite udakora izo ni dukora zibanze nizingizi dukoresha buri munsi kenshi zituma creating 4cc volume na wa mucuruzi wa mukiriya wawe uza hazo product mutoze nawe gukoresha izo product muri salle de bain mu cyumba ahinduke ku meza mugiye kurya nawe ubwawe ahindukiye product biwe umuco hanyuma numara kuzisharinga urayisharinga ku ba customer bawe kusharinga rero ni ukora product launch kuvuga ngo wamaze ibicuruzwa byawe ukahamagara abantu ukabereka ni nka exhibition ukabereka ukuntu bimeze ukalauncinga product zawe kugira ngo wishimire ibyo ukora business launch ukababwira uti noneho nakoze product launch ariko none muze murebe ko noneho aho amafaranga aturuka amafaranga munayabona gute hanyuma ukavuga ubuzima sasa ukavuga ubuzima bwawe ukuntu yakuhindura ubuzima ukuntu yakuhindura ubuzima bw'abawe mu buryo bwose bushoboka hanyuma ukabwira abantu sasa ubwira abantu rero izo nkuru nziza wamaze kugeraho z'ubuzima z'umutungo umaze kujya ku buzima bushimishije ubuzima buriya ubuzima nta kashi ntabwo buba buhari buriya umurwayi wa mbere ni umukene hanyuma repeating rero business is kuvuga ngo nimba guze no forces no munsi ukwezi gutaha uvuga uti noneho I can go for 5 cc's shaka kuzamuka gire ku masese menshi repeating ugomeze byibuza minimum iri before nukagende hasi bivuga ngo repeating business zawe buri kwezi hamugiye na reference arabandi zagiye akamaro abaye matanga testimonies bitandukanye so hanyuma ku kwezi ugire 2 to 4 cc's per month ari wacuruje cyangwa wanakoresheje kusponsoringa rero ku building kubaka itsinda ndashaka kwereka akantu hano njya nkunda cyane buri gihe cyose ujye uharanira kubwira abantu basha business ya forever ujye ubwira abantu kubwira abantu ibyakunyuze muri forever utanga inkuru kugira ngo nabo baze mukorane gusponsoringa new people help your leaders trust their goal the groups nukuvuga ngo urafasha aba leader donc abayobozi ba kugira ngo mushire mukomeze group witabazi yewe mfite group ariko hari ahantu naragira ubumenyi muze mumfashe to building team yanyu muze mumfashe tutanga ubumenyi ku team yanyu cyo ngondira forever nuko tukorana as a group tukorana mu itsinda nta muntu wenyine ikindi kintu gikomeye no kwibyara duplication wowe uri hano hasi ariko ibyo ukora wenda ufite umuco wo gukora 10 cc's per month toza abo mu itsinda yawe nabo ibyo nawe ukora bakurebereho umuyobozi mwiza nutanga example umuyobozi mwiza nuwibyara ibyare neza umuco wa forces numba uyifite abaho nabo bazawugira ariko nimba ufite umuco wa 0 cc's per month nabo bazagira 0 cc's per month kuba ngo uzibyara umukura temba ni ibintu biri obvious uri aho hejuru bya abantu babiri
abo ngabo nabo barabyara babiri kuko nabo babyaye babiri ni kuvuga ngo ubatoze nimba ubyara as many as you can nabo bazabyara as many as they can ni kuvuga ngo wowe nimba ufite umuco uko kwinjiza kubwira abantu nkuru nziza benshi nabo baragira umuco barebera example kuri wowe as a leader wao a strong kugira ngo ubone byibuze amafaranga makeya ku kwezi. Ubu supervisor afite byibuze abantu batatu bari munsi ye nabo bakagira byibuze umwe akagira umwe ufite benshi akagira babiri tsinda yawe yose akagira ufite abantu barindwi munsi yawe ku kwezi mukaba mukora muri active kuvuga ngo uyamasese 4 ku kwezi murayakora mwese bivuga ngo iyi tsinda yose iri munsi yawe irakora amasese 28 ku kwezi nawe ushiramo yawe 4 bivuga ngo ufite amasese 30 kuzamuka ku kwezi aya mafaranga uri bubonemo hano ni amafaranga menshi ngiye kuyakwereka. Aha noneho yewe natekereje rero umuco wa forces ni mwiza ariko tugiye hejuru gato ni gute tubona amafaranga tugiye kuri 5cc ngiye gutoza abantu banjye ngiye gutoza team yanjye for example gukora 5ccs uko nanjye wenda nkora 5ccs for example fite 3 people bakora 5ccs nka supervisor azabona ku kwezi amafaranga 240 kurenga byibuze ku kwezi n'amafaranga azabona iyo makoze amasese 5 ku kwezi as a team. Iyo mukoze amasese ufite abantu 10 bakora amasese 5 buri kwezi site manager abona amafaranga 640,000 francs no kuzamuka. Ibi niyo yakora cyangwa ruguru. Iyo uri manager rero ubona miliyoni 1 n'amafaranga 200 ku kwezi no kuzamuka. Rero ni amafaranga ashimishije iyo utoje team yawe gukora CCs runaka ariko nawe bwawe ukora. Cya gatatu hari icyo tukoramo tugira incentive. Iyo plus ugira team nini cyane wayitoje umuco wawe wibyaye muri team yawe plus abantu bose kubanza wibyara ahantu wibyara nka 25 personnes bakora 5 CCs uzagira amasese 100 no kurenga iyo club bayita VIP club ya amasese 100 no kurenga aya mafaranga abaryoshe cyane. I'm telling you ndi imagine kuno aya mafaranga ushaka kuyafite ku kwezi umva uricara ugasinzira kabisa ukizigura kabisa kuko witeka ari umuremyi wawe wamuganye plus uzamuka ugena gukora incentive runaka ukashobora no kuplaninga gukora ka plan kubona imodoka incentive y'imodoka kubona byo bita globally qualified ubona amasese 2500 CCs ushobora kubona amasese 5 amasese niyo ushobora kubona mu mwaka nabika kenshi nsanga ushobora kubona ufite abantu 53 bakora 5 CCs bari régulier ku kwezi ushobora kubona facilement 2500 CC ku mwaka kandi ya mafaranga uyibonaho check kubona incentive amafaranga ashimishije. Ni ikintu ushobora gukora uri mu rugo ushobora gukora muri voyage team yawe ntabwo iyo ugiye ntabwo bagenda barasigara bagakora. Iyo ugiye they are working because bafite indoto bafite intego zabo bashobora gukora ku kwezi wowe warabigishije waremye team waribyaye ahasigaye uzageraho nabo bakomeze bibyara bakubyara ahandi hantu bivuga ngo urakora team nubwo waba udahari nubwo waba uhari amafaranga arazamuka. Amafaranga rero kugera kuri manager ni amezi 2 akurikirana koze amasese 120 ariko hari plan wakoresha amezi 5. Impamvu nagiye kuri manager nuko iyi level ya manager niyo level igwa kureba kure cyane kuko uti noneho aho ngeze nabifite ndoto ntoya none ngire big dream ngere kure noneho ashoka ari ushaka kubona izo incentive ushaka ku building teams zikomeye cyane ushaka kubaka tsinda utanahari ariko mu gihe ukiri munsi ya manager kugira ngo ukore business udahari
iraguye. Ariko umaze kuba manager ukabyara abandi ba manager nubwo waba udahari, kuko iyo yaje kuri manager aba amaze kugira ahantu avuga uti okay, this is my business. Afite indoto zikomeye cyane, afite intego zikomeye cyane, afite aho areba hakomeye cyane. So rero uno munsi uri hano ndashaka kugira ngo muteremo gushakisha kugera kuri manager. Naho uri ni heza rwose, ni heza cyane, ariko uzamuke n'indoto, uzamuke n'intego runaka, uzamuke n'intego runaka. Bivuga ngo muri amezi 5 ngiye kukwereka hano, tuvuge utangiye muri February kwa kabiri koze 10, muri March ukoze 20, hano deja amaze kuba supervisor ni 25 siko nababye hejuru. None wakomeza ukagira amasese 150 mu mezi 4 wituba manager. Amasese 150 mu mezi 4 uba manager and you are getting money. Ikindi kintu, power of 5 people. Iyi natekereje mbona yushatse abantu 5 bakora nabo bashaka abantu 5 nkuko nabo bashaka, bagera ku bantu 5 babinjiza muri business nkuko nabo bikora, ubona amafaranga nabo bakabona amafaranga, the whole team babona amafaranga, mwese mwifuza, buri muntu abona cash, abona income, abona revenue ukwezi yifuza. So rero muco kora sese 5 no kuzamuka ni muco mwiza cyane. Rero forever igira sako. Bwa mbere urahamagaye umuntu ushaka kuvuga uti se yewe abantu ndabavana abantu bavuga ko nta giwe sinzi kuvuga, abantu giwe nzabakura hehe. Cyambere ureba mba colleague bawe, ureba muri famille amuvukana, ureba mu nshuti zawe, ureba mu baturanyi, ureba mu relatives, abantu mufitanye isano, ukabareba bose kubandika kwashira hamwe. Cya kabiri kwa contacting, ushaka kubandika bose bashira ku ruhande naka tuvukana, hora liste bose bashira ku ruhande, and then fata rero umwanya kugira ngo ubasange mu face to face cyangwa ubahamagare kugira ngo ubereke business ukora. Uti noneho jewe nabonye ikintu kimfasha, ikintu kingeza ku ntego yanjye, muze nanjye mara mbereke. Ukabasangisa business yawe, ubereka ukakora launch, ukabereka business ukora ibintu nk'ibi. Cya gatatu urabatumira kuza kumva, nko bagutumye no munsi nawe kuza kumva business no kuza kumva abandi aho bageze, hari abandi babigezeho, why not me, pourquoi pas moi, kubera iki wowe abandi barabigezeho. Uwo muntu numara kumutumira akaza nkuko nawe uri wikunda no munsi, muracha kubyita planning. None mu planning umubwire icyo wifuza, umubwire ugiye nashaka kuzataringa neza, pension yanjye nziza, nashaka amafaranga arenze ayo mfata ya salaire, nashaka kugera hana, nashaka kugura imodoka, nashaka kugura inzu, nashaka kugira ubuzima bwiza. Mu planning akubwiye inoto ye hanyuma abone kugufasha. Iyo rero ni why yawe. Cya gatatu ikindi hano byose nabivuze hariya, ni ukuntu ushobora ku presentinga opportunity, wereka abantu amahirwe bashobora kubonamo. Cyambere contact and show yambere nakweretse, nukubereka bakahitamo aho bashaka gukora na distraction. Cya gatatu abantu baza gusanga kuko bumvise story yawe, nko James yavuze mbere, yavuze story yiwe, yavuze amateka ye, icyatumye ajya muri forever. Baza kugura story yawe, baza kugura icyo wowe wavanyemo. Iyo ufite brochure ukabereka, ufite product ubereka, uka launch, ukabereka values z'uwagezeho, ukaba brief. Kandi cyanyuma iyo umaze kugera ku ntego yawe y'uwo munsi yo kubereka opportunity nshasha wabonye, uraceceka ugatuza, then ukumva ibibazo bafitiye kugira ngo bakubaze. Hanyuma ngiye kubereka ibintu byanshimishije cyane byitwa focus. Izi ni recruitment, retention, productivity and development. Iyo umaze kurecruiting abantu, ndashaka kwereka kuntu wa building a business yawe nubwo waba udahari ikakomeza ikora neza. Ibi bintu bishingiye ku bintu bine gusa ngiye kwereka hano. No kwinjiza, gufata umuntu akashikira muri business,
akabona umusaruro kandi agatera imbere. Ni ibintu bine. Recruitment. Iyi recruitment rero ni ugushakisha abantu bashasha ukababwira opportunity nziza wowe wabonye kugira ngo aze mukorane. Yamara kuza ukamuha ubumenyi. Ubumenyi ni kuvuga ngo iyo umaze kumuha ubumenyi, meeting new people and development their trust. Hanyuma iyo umaze kumuha ubumenyi, iyo ahuye n'undi muntu aramugusiga nawe mugahura, kuvuga ngo bavuga ngo inshuti igusiga yindi inshuti. Iyo wamubwiye ibintu akwizera, umva nawe arabivuga. Abivuga handi, agatanga ubumenyi, agatanga inkuru wamubwiye. Akaza mugakorana. Where can you meet new people? Ni hehe ushobora kubona abantu bashasha. Nafashe example kuko ano nakore example ku bantu benshi bahari mu gihugu cya ano muri Afrika benshi, ubanza ari muri Kenya bafite 45 millions muri Kenya barenze hari wacu. Nubwo nafata hani wacu ubanza wacu ari 2 millions ubu pour le moment turi mu gihugu. Let's say ko mfashe mu Rwanda ariko nafashe abantu benshi muri East Africa ni muri Kenya. Uba batanga mu kazi, ubasanga ku ishuri, ubasanga mu churches, usanga ahantu hose ari abantu benshi, ubasanga platforms, media, social medias, ubasanga inshuti gusiga indi inshuti, donc référence, ubasanga place publique, ubasanga ahantu hatandukanye. Iyo ubasanze rero hariya rero umenya contact ukamwegera. Iyo hari business mfite nziza cyangwa mutelefona cyangwa mugahura umwandikira email, social media, kuri Skype se, kuri Facebook se, ukakontakta ukamwegera kugira ngo umubwire ibyo wabonye byiza. Making a contact ni kivuga nukuba brief magambo makeya ukarasa ku ntego ukawishimye ugaseka kuko hari icyo uri gusekera mu mutima wawe, hari ukuntu wishimye byakugejejeho nawe. Hamukamwereka ukamwereka ubumenyi kumaze rero kumu recruiting kumuzana rero kuza gukora business. Kanihute icyo ukora niki, urategura kwanza, ukitegura ukomaze kwambara neza, ibyo byose nanitse aho ngaho, ukuntu utegura, ukuntu umeze, ukuntu uhagaze, uri confident, ukuntu ushaka kuvuga mbere y'abantu kugira ngo umuntu abashe kwizera arebe n'ukuntu usa. Uko ari gihe tujya gukora business wiyambare ko wishakiye, oya uguma kuba uri well dressed, wambaye neza rwose kugira ngo umuntu akwizere. Ikintu gikomeye kabiri ni intention. Ko umenyesha ngo umuntu namaze kuzara muri business agomba gusiga muri business akayikunda. Bivuga ngo namara gusiga muri business agacuza kunguka niwe azagumamo, ni wa muco yo gukora 4Cs akabonamo inyungu, niwe azasigara muri business. Ariko mu gihe atabonye cash, atabonye icyo yifuza muri business, ntazasigaramo kuko business egara amafaranga. Retention kenshi tuyirebera muri indicators zibiri. Tuyirebera mu kuntu abantu bakomeza bagura ariko nawe ubona amafaranga kuri konti yawe, recap baguha ya force buri munsi. Tugubura n'ukuntu akomeza yodaringa, akomeza yinjiza abantu kandi akakomeza abira inkuru nziza ku benshi. Izi rero ndikeza zigomba kuba kugeraho tuzimaximiza uburyo bwiza. How do you maintain high retention? Regular communication. Hano nukuvuga ngati n'itsinda ryawe n'uwa wundi umaze kwinjiza, kenshi muvugane, ese ufite ikihe kibazo, nagufasha iki, komeza umube hafi, komeza umuganirize, komeza umufashe, abantu bawe bari hehe, tubaganirize, tubatera imbaraga, nibiki mukeneye, donc mukeneye ubumenyi, ufite ikihe kibazo hano, ukomeze umwubake, ukomeze umwigishe, ukomeze umubumenyi kugira ngo ya duplication yawe izagerweho. Communication muri tsinda ni ikintu gikomeye cyane. Muhamagare, text message, umusure, umwandikire kuri email nimba ari kure, umube hafi rwose ku buryo yumva ko afite upline rwose umeze neza. Aho ngaho urimo uramufasha ariko nawe wifasha kuko plus uzageraho nawe ubona umusaruro. Productivity ni ukubona umusaruro. Hano rero productivity is the distribution of product
to the end consumers. Hano ni igihe mugiye gutanga, mugiye gucuruza kugeza kuri consumer wanyu, ukabona amafaranga, ukabona hari ukuntu amafaranga ari kuza gose, ariko muri details uracuruje mu detail ubonye amafaranga, kandi ni nako ubwawe nawo bikonsoma, kuko buriya iyo umaze kubona amafaranga nawo ushobora konsoma uko ushaka, wafata produit uko ushaka. Productivity, your active case credit. Productivity hano irangana no kuba active muri za 4cc cyangwa 5cc per month. Ni uzabona amafaranga. Kuvuga ngo wowe urakonsoma, ukanagurira, ukanacuruza ku client bawe. Aba client bawe bahoraho. Ni uzaba productive. Harimo 3 ways to optimize your active 4cc's. Be product. Wowe ubwawe hinduka produit. Wihinduke rwose uzana produit. Kusana produit ni iki? Nguvuga ngo urexperience ubuzima product tanga, ukuntu usa neza mu buryo busanzwe mu mubiri no mu imbere, ukageninga knowledge, ubumenyi kuri product, ukashaka gutanga uri confident. Wahindutse produit urayivuga kubera ko deja wamaze kuhinduka produit, urayivuga neza kubera ko wowe wabaye produit. Hanyuma cya kabiri ni continue to personalize retail product. Hano ni gihe income zawe ukomeza ziyongera buri gihe, ukakomeza uba active as a distributor on a monthly basis. Uba active buri gihe, apana no munsi nabaye 4cc, ejo ni 2cc, ejo ni 1 oya, buri munsi aho byamanuka aho uzamuke. Ni gute product showcase, one-to-one conversation, exhibition or shows, uka-expose the product zawe kuri WhatsApp, kuri statut, kuri ku telefone, ukamuhamagara, ukamusanga aho hari, mwereke product ufite, uzivuge wishimye, uvuga umva iyi product yo nyifashe numva nguwe neza, mushiremo kuko nawe wumva umeze. Cya gatatu ni business builders and product users. Ni igihe wubaka business yawe, ukayubaka rwose uzanye abandi mukora n'abashasha. Allo, uranyumva? Champion, uranyumva? Ndakumva with time. Yeah, I'm almost done. Kubaka business yawe n'abandi mu byumva kimwe, n'abandi bashobora kugura product baka repeating sales zabo every single month, bakanakoresha product. N'abantu bakoresha product, abantu bakoresha bacuruza, mwumva wowe ibyo wafashe nibyo nawe baguma kuba bafite. Hinduka product nawe bahindure product. Development ubanza kwanza ucumbagira, ubuna mugongo, usetse ibirenge bagiye haranza hagera. Ejo ukabona amafaranga, uzuma amafaranga yinjiye ngujije bright nungutse 3000 francs. Ejo ugacuruza aloe vera gel uga 9000 francs. Ejo ugacuruza Agi Plus unga 30000 francs. Ejo ugacuruza your development ya. Bivuga ngo uratangira buhoro uzamuka ari ukugena wiyubaka muri business yawe. Reka nihute ni 200 njye kwereka hano amasaha y'umunsi ntabwo azahinduka, ariko amafaranga yawe azahinduka. Ndagasubiramo, amasaha y'umunsi 24 hours ntabwo azigera hinduka, niko Imana yabishizeho. Ariko amafaranga yawe y'ukwezi cyangwa y'umunsi agenda azamuka bitewe n'ukuntu wowe ubwawe wabishatse kandi wowe ubwawe wabisetinze. Ndashaka kubwira ngo uko ushizemo imbaraga kubona amafaranga ni nakuyabona. Niki ushaka, gera ku cyo ushaka, ndabikwifurije. Iyo murongo utambitse na amasana imaze kubivuga, nika twihute. How do you develop strong leaders? Umuyobozi wa business ya Forever agenda imbere yereka timu ye ukuntu bakora an example ku bandi. Ariko hano twakoze, ngiyo nakoze ahandi, aho wowe baguha target,
ukurura na target ariko n'umuyobozi wa company unamukurura niyo nyine niyo boss ni kuvuga ngo leader nyawe a good leader agenda imbere yereka abo team ye yose ukuntu bakora business ariko umubosi we yicara no hejuru ya target yaguhaye maze ukamukururana niyo target yebe bama target nagira gina target ya miliyoni 100 ku kwezi kandi ubwo buri munsi ngoma gutanga raporo on a daily basis mo gutanga raporo sales zagiye mu zingana gute kuko twagiraga raporo daily weekly na monthly so serious money business plan a growth strategy and set goal with them hama mu planning hamwe mushiremo goals hamwe kugira ngo muzagere ku ntego yanyu as a team hanyuma numara kugera ku goals zawe wa mugozi wari gufashe uzarekura maze ugira umudendezo mu mafaranga retention yamaze kubaho productivity yamaze kubaho development mwagize kure ku development uzageraho ubona umudendezo nubwo ubona amafaranga every single month kubera iki hari ahantu wavunitse ubuilding a team hari ahantu wavunitse ucoaching a team yawe ariko uzageraho wa mugozi wo kwigisha wo gutonda buri munsi ugira gute upushinga uzagira wa mugozi uveho maze umere neza ese forever nange yankorera ese forever nange nayigeraho yes birashoboka ko forever nawe wayigeraho kandi ukagiraho umugisha gute se ube serious mu byo ukora byose cya gatatu ugire motivation yawe giti cyawe ugire motivation wo apana kugira ngo urebe ku bandi motivation yawe cya gatatu witegure kugira abantu bose ibyo ukora cya kane ucoaching team yawe ukora indi wikomitinge byibuza kugira aba customer 20 mu kwezi kugira ngo ugire team ubone amafaranga wifuza kugeraho hari rero kibazo rero cyane niki dushaka when do you want ushaka kugira kuba manager jari washaka kuba ego manager jari urashaka kugira plan jari kugira imodoka yawe ushaka kugiraho jari urashaka kugira kubona global rally jari qualify for the global rally kubona ya sheke bajya bavuga amasheke ya miliyoni 100 miliyoni gaye miliyoni donc kubona miliyoni y'amadolari ni gute nange nabigeraho ni jari ushaka kugifuza chairman's bonus ni gute ugabana inyungu na company ni jari uzabigeraho ibi byose rero mubyizi ngiye kurangiza shuti yanjye nutagiye urugendo no munsi uzabona n'ibibazo byinshi mu buzima muri family yawe mu shuti mu baturanyi babandi bose ya network yawe yose uzabona n'ibibazo byinshi ngiye gukora business ariko mutangira wamaze gufata form muno kingiye gukora business ngiye gutangira business yanyu bakubwira ngo ye nawe koko ibi nawe wabikora nawe ugiye kuba ibi ngibi byo bakubwira ibintu byinshi ariko nimba ufite intego ahantu hose uzahatambuka numara kwatambuka uko ari gihe bakubwira ibintu nawe ubwawe wicara mu wa mugani uziko bibavuga ari ukuri ariko iyo ntego yawe iri nyinshi muri wowe iyo cyureba imbere yawe ari kinini uzatuma nawe ukandagira utahareba nurebe aho ukandagira nimba hari amahwa nimba hari amabuye nurebe imbere yawe reba intego iri imbere hari hirya cyushaka kugeraho aba ari cyureba aho ukandagira ntuharebe ntuhiteho kandagira amahwa kandagira amabuye si muhanda wiruke ariko uvuga uti I have to reach there ngomba kugera hari ahantu uko bimeze kose ndahagera
rwose intego yawe izatuma ugera aho ushaka. Nena ndaza nkubwira ngo menya icyo ushaka uragera aho ushaka. Numenya icyo ushaka uzagera aho ushaka, aho business yawe izasigara yikora nubwo uzaba udahari. Wajya mu rugendo, warwara, yewe ushobora no gupfa ugasigara business yawe iraninga kuko wubatse ikintu gihoraho gikomeye. Ndangije nkubwira ngo uno munsi wowe waje kumva iyi presentation yacu ya Forever, nago wataye umwanya w'ubusa. Ibyo waje kubureba hano nubikora neza, ufite intego, ufite indoto, uzabigeraho. Natwe twabigezeho, natwe twahereye aho ngaho naho uhereye no munsi bagutumiye, tukaza duseta ibirenge, tuvuga biyase bizakora. Tumaze kugeramo twafungutse amaso, tureba intego yacu kandi twabigezeho. Uno munsi ndaneze rwose, sige nifuza ku myaka 5 kintu runaka. Ibintu nigeze planninga ndi muri Airtel, nigeze planninga ndi muri Rura, nigeze planninga ndi muri Spring ONG y'Amerika. I never planned that. Ariko today I can plan for 5 years ahead. Rero nakubwira ngo nawe karibu ugire indoto yawe kandi urakoze. Imana ibaho umugisha. Murakoze. Thank you. I think turacyari kumwe. Yes, champion, urakoze cyane. And I believe the training was more powerful. I believe bench kubatumirwa bacu mwabonye how uburyo ushobora kubaka system, ya system itari mu marangamutima ahubwo iri mu kazi, akazi kakaba gahari. I believe dufite ama training menshi cyane, dufite uburyo bwinshi bwo kugutraininga ukagira knowledge kuri ibi. Gusa guhaguruka ugakora bikiri ku ruhande rwawe, biri kuri cya kintu ushaka. So business is business. I believe ku muntu wese ufite mindset y'ubucuruzi n'utari usanzwe ayifite, I believe iki kiganiro cyaguhaye icyerekezo. So nkuko iminota yagiye cyane, munyemerere, nabonye nta bibazo byanditse muri chat, compliment. So reka mbashimire cyane, nongere ngushimire Champion Rose, nshimire n'abantu mwese muri rusange mwakurikiye, mbifurize gutangira ubucuruzi bwanyu neza. Indi nkuru nziza ku batumirwa bacu bakiri mu kiganiro nuko uku kwezi utangira kuri ruriya rwego yababwirwa assistant supervisor, ugatangira uri mushya ugura product zihwanye n'amasese 2 biri ku giciro cy'ibihumbi 440 ibicuruzwa warangura uyu munsi. Ariko gutangirana n'ukwezi gutaha, uyu munsi kuko igabanyirizwa rya 15% rirarangirana na kuno kwezi kubatangira ubucuruzi, ukwezi kwa 12 kuzamura kugabanyirizwaho bizaba ari 5%. So bizaba biri mu bihumbi 500. Ni byiza kuwafata icyemezo muri kuno kwezi, watangira ku giciro gito mu gihe ukwezi gutaha igiciro kizaba cyazamutse. Iyo nayo n'indi turufu watangiza ukaba wagera ku musaruro wawe mu buryo bwihuse. So reka nongere mbashimire cyane, mbifurize kugera ku ntego zanyu, mbifurize kuza tugafatanya tugakora kuko ibyiza biri imbere. So reka mbasabe gufatana umwanzuro n'ababatumiye kugira ngo niba urutangira ni igihe cyiza cyo gutangira ejo ugakora order ya products zawe uheraho, mugakora plan y'uburyo wagera ku ntego zawe. So umwanya ni uwanyu n'ababatumiye inbox. Ndabashimiye cyane, mbifurije ijoro ryiza no gusoza kuno kwezi neza n'imbaraga nyinshi. Murakoze cyane, muramuke neza.